sasa bakunze ibisomo ryo munsi ari umuntu atubwiye ngo tubigisha amategeko y'umuhanda amategeko ngiye kubigisha ntabwo mwe mwahize ko ngiye kubigisha naye igiye hanze abandi basanzwe biga ngo nubona umuntu aho kumugonga uzavuze ihoni nta gihoni ryigeze rire ku muntu gupfa amatwi ari mu rupfu ntago ajya yumva ihoni ntabwo ryatuma umuntu ava mu nzira ahubwo kugira ngo uzamugonge uzafate fi ubungiye kubigisha ukuntu wafata feri ni gute wafata feri ushobora kuba wari ufite inzozi zo kuzafata feri nukura cyangwa se warakuze wumva uzafata feri ubu ndashaka kwigisha ni gute wafata feri kurikira rero ushaka gufata feri urafungura ukaza hano ntabwo ari ibintu bigoye dore ngiyi umuntu afashe feri imodoka n'ahantu yajya ubu ngubu feri nayifashe yose bigahita birangira rwose bisaba imodoka ariko igare ntabwo byakunda